Okay, turagarutse rero ni nyuma yo gutumikira abadutumye ariko Morning Live yo irakomeza aho tuba turi kumwe n'uturutse muri Libo. Uratangiye utwibwira. Nitwa Bibera Sezibera. Yego. Nkaba nshinzwe ishami rirwanye rishinzwe kurwanya iterabwoba mu kigo cy'ubugenza cya Bitu. Okay. Uyu munsi rero muratuganirira ko. Uyu munsi ikiganiro nateguye ko tuganira ni ikijyanye ni ibikorwa by'ubutagondwa biganisha ku iterabwoba. Okay. Tubahaye rero ikaze muri BTN Morning Live. Yeah. Okay. So ubundi ubutagondwa ni iki? Ni ukuvuga ngo akenshi twumva ngo ibikorwa wenda biganisha ku butagondwa cyangwa se n'ibindi byaha bijyana nabyo, ariko ubundi mu by'ukuri ubutagondwa ni iki cyangwa se iterabwoba ni iki? Ndagira ngo natangira kwanza ku iterabwoba. Numva aribyo kuko nicyo gikorwa cya nyuma, noneho tukaza kugera ku butagondwa. Yego. Ubundi igikorwa cy'iterabwoba ni igikorwa icyo ari cyo cyose nyine kinyuranye cyangwa se kijyanye, ndayisobanura yenda mu bintu bijyanye n'amategeko, uko amategeko y'u Rwanda abisobanura. Ni igikorwa icyo ari cyo cyose cyagambiriwe kigamije guhungabanya umutekano w'igihugu cyangwa se kwica abantu. Hari ibikorwa byinshi biba birimo aho ngaho, ariko bigamije akenshi guhungabanya umudendezo w'igihugu n'abagituye muri rusange. Iyo ni ryo terabwoba, ariko nyine urumva hakorwa mu bikorwa byinshi bitandukanye, bikaba biganisha muri ibyo bikorwa habamo gukanga, hakabamo kubuza abaturage cyangwa se abanyagihugu gukora imirimo runaka ibateza imbere, hakabamo noneho no guteza ubwigomeke ku butegetsi. Mujya mwumva turi buhagere aho imitwe runaka itwara gisirikari ikora ibikorwa igamije kwangisha abaturage mu bigomeke ku butegetsi. Ibyo muri make ni ibyo terabwoba. Naho ubutagondwa, ubutagondwa rero dushatse twahera ku ijambo ubwaryo. Ubutagondwa ni ukuvuga ngo ubutagondwa ni ukunangira, ni ukwinangira, yaba kwinangira udashobora guhinduka mu mitekerereze cyangwa se mu myitwarire cyangwa se imyemerere yindi iyo ari yo yose ishingiye ku myemerere runaka itandukanye. Umuntu akanangira nyine umutima we. Naho rero ubutagondwa buganisha ku iterabwoba ni uburyo umuntu agenda akomeza gutwarwa n'inyigisho aba yarahawe bitewe n'abamukangurira kugira iyo myemerere runaka, bamuteganya kuzakora igikorwa runaka ariho tubivuze kugira nyine igikorwa cy'iterabwoba. Ibyo rero bikorwa n'abantu batandukanye n'itsinda ritandukanye ryari rifite imyemerere ishingiye ku nyungu za politiki cyangwa se ku myemerere ishingiye ku nyungu z'idini. Yego. Akenshi nibyo bikorwa muri rusange dukunze kubona ibishingiye kuri politiki n'ibishingiye ku idini. Iyo bigeze rero ku idini ho noneho hazamo ubundi butagondwa buremereye kurusha wenda n'ubwa politiki, ngira ngo wenda amaze kuza kubisobanura, ariko hari igihe hari ikintu gituma njyewe nibaza, ese ni gute umuntu bashobora kuba bamushyiramo iyo myemerere cyangwa se yakurana iyo myemerere y'ubutagondwa, cyane ko akenshi muhura n'izi kesi zigiye zitandukanye, uhamya kwenda ko mu Rwanda atari nyinshi cyagereranyije no hanze, ariko n'izihari binyura mu yihe process cyangwa se mu yihe procedure kugira ngo umuntu avuka ari umuntu usanzwe woroshye ariko ubutagondwa bwe bugende bwiyongera bukura binyura mu yihe nzira? Birumvikana nta muntu uvuka ari ntagondwa cyangwa se akora ibikorwa by'iterabwoba. Hari inzira nyine binyuramo, twahera ku babikora ubwabo, kuri ya mitwe runaka itandukanye ishaka kumukangura kumushyira mu butagondwa. Ni ukuvuga ngo ibanza kumucengezamo imyumvire imyemerere, ikamucengezamo ibyo bita sensibilisation cyangwa mu rurimi rw'Igifaransa yenda. Ni ukuvuga ngo ibanza kumutegura. Yego. Iyo imaze kumutegura rero imwereka imirongo myiza, yaba
nubwo yindi bari yo kumuyobya ariko igerageza kumwereka ibyiza byabo uburyo we ari mu nzira nziza ari mu nzira nziza yego iyo birangije rero hari noneho wa wundi noneho hari kuyoboka icyo gihe hari nyine yamaze kuba aba member yamaze gucengerwamo na ya myitwarire imaze kumunyura icyo gihe nawe aba umuyoboke yego icya gatatu ari nacyo cyanyuma yarangije kuba umuyoboke ubwo nyine abari tayari kuba yakora action cyangwa se igikorwa yumva igikiki cyakindi kiterabwoba nyirizina yego icyo gihe nigiye kuri ya phase ya nyuma aba yamaze gucengerwa n'imyumvire runaka ari tayari kuba yakora igikorwa icyo ari cyose muri ya myemerere yamaze gutozwa ni nkaribu rero no kuvuga ngo aha uyu munsi turaganira ku kwirinda ibi bikorwa by'ubutagondwa uratubwira ibi bikorwa mu Rwanda birahari mubibwirwa n'iki ndetse mubirwanya gute mu Rwanda birahari ibi bikorwa by'ubutagondwa birahari yaba ibiri politiko cyangwa se ibishingiye ku idini yombi birahari mwagiye mubibona reka mpere ku bijyanye n'ibijyanye na politiki murabizi ko igihugu cyacu gifite abantu b'imitwe itandukanye ikorera mu bihugu hanze duturanye cyangwa se n'ahandi bagerageje kenshi kugenda bakora ibikorwa nko gutera za grenade ahantu hahurira n'abantu benshi cyangwa se kurasa cy'abaturage bagatwika n'amamodoka biba byose ni ibikorwa by'ubutagondwa ibyo rero ntabwo byapfuye kuba gusa kubera ko ngo bize byitura aho ngaho ukuvuga ngo hari habanje za nzira nyine hari habaye umunsi w'umobilization harangije bacengezamo ba bantu imyumvire babereka ko bagomba kurwanya leta bagira igihe noneho bakora atake aribyo bita action nyine ubwo ibyo ngibyo iyo mitwe irahari ngira ngo murayizi hari n'abantu bafunze bazira ibyo byaha tugiye rero ku bijyanye n'idini mu muryango mu 16 17 hari abantu bamwe bagiye bagaragaragaho ibyo bikorwa batutse mu idini ya Islam ariko ndagira ngo mbisobanure ko umuntu wese uvuye mu idini runaka ntabwo bavuze ko ya dini hari imyemerere abantu bafite yavuze ngo intagondwa ngo z'abayisilamu ntabwo bivuze ko abayisilamu aribo bagira intagondwa gusa kuko n'ahandi hose zirahaba ahubwo ni umuntu umwe uba witwaje kimwe muri ibyo bintu yenda amahame akayumva uko atari akaba yakora icyo gikorwa akajyamo abo rero barahari twagiye tubabona harimo bafunzwe harimo abatarafunzwe ba rehabilitated kuko twe nk'abagenzacyaha cyangwa se ubutabera ntabwo intego ya mbere ari ugufunga gusa ahubwo ni kwigisha nicyo kibanziriza byose hari abigishije rero basubira muri sosiyete kandi nta n'ikibazo bafite ndetse badufasha no gutahura ba bandi baba bagaragaweho bwa butagondwa nyine ngo turi kuvuga ahangaha tukiri aho ngaho ku bijyanye n'idini ndetse n'ubutagondwa ibi natwe twarabyumvishije gusa hari igihe udafite information zihagije cyangwa se udafite amakuru agiye ahagije gusa mu bumenyi bwanjye mfite butari bwinshi ariko butari na bukeya nzi ko akenshi twagiye twumva abahezanguni cyangwa se ubutagondwa bwa ISIS bikagenda twumva ko bafata abantu brainwashing bakakugorora bakakwigisha nyine ibyo bashaka ko wowe wakora mu Rwanda muri uyu myaka n'undi wavuze twarabibonye ndo umusilamu ntago nari ndi muri abo ngabo urumva ariko nanjye nkibaza ni gute uwo muntu baje kumu brainwashingira inaha mu Rwanda biturutse hanze hari inzira nyinshi hari ikoranabuhanga hari amatelefone hari abo imiryango dufite iri hanze ariko noneho ukibaza iyo rekrutema mwe mwakoze ubwo bushakashatsi mukabona nabo bishobora kuba wenda some cases zishobora kuba zararangiye ku buryo bida bitakwica iperereza ariko nkibaza iyo rekrutema cyangwa se uko gufata abo bantu bakaza mu Rwanda bagafata Latifa bakamwigisha kugira ubwo afashe indege cyangwa se ahisemo wenda kuba yajoininga babikoze gute kandi byabatwigeze ya ni ikibazo cyiza ubu ngubu isi iregeranye bitewe na n'ikoranabuhanga rigiye ririho ni ukuvuga ngo mu Rwanda urebye nta mutwe dufite ukomeye twavuga ngo ni umutwe w'iteraliste ushingiye ku idini uhari yego
ahubwo usanga aho twe dufite nabagiye bakangurirwa na ya mitwe iri hanze akenshi bigisha nyine kuri ibikorwa by'ubutagora ngira ngo hari umunyakenya witwaga Abdurogo muramuzi wagiye gukora ibintu by'ibitabo byinshi akajya agerageza kubyohereza kuri muri yaba mu bintu bijyanye kuri za YouTube cyangwa se abantu bakabandandawuninga bakareba ibyo abakangurira ibyo ni ibintu rero umwe muri abo ngabo ariko hari n'abandi bagiye bajya no muri za ICC bakiga ya mahame binyuze muri za CD baboherereza hari ibitabo byagiye bagerageza guhindura mu Kinyarwanda navuga hari nk'igitabo kitwa inyigisho cyangwa se bita ubushorishori bwa byose cyangwa se demokarasi n'idini kandi y'ubuhakanyi ibyo ni ibitabo byagiye bigaragara ariko birimo byagiye bigaragara koko birimo inyigisho zo kuba kwigisha ubutagondwa ibyo rero ntabwo ari abanyarwanda babyanditse niya na bamwe muri ba bandi muri ya mitwe yo hanze nubwo buryo rero akenshi bagenda babinyuzamo nubwo harimo noneho n'abandi baba baracengewe na ya myumvire bashobora kuba nk'abasheye ariko bamwe na bamwe bamaze kubicengerwa bakaba babyigisha abantu yenda kuko ntibashobora kujya mu musigiti ngo babyigishe kuko abazi ko abantu bose bari mu musigiti bose batari interested badashobora no kubigira ahubwo byamugiraho n'ingaruka ahubwo atagetinga groupe runaka cyangwa se umuntu umwe kuri umwe agenda mukangura w'umujoininze akafata undi gutyo kugeza igihe bazakora nka groupe ariko we abikora ku giti cye ntabwo abikora muri rusange cyangwa se ngo ajye kwigisha mu musigiti kuko abantu bose bari mu musigiti ntabwo iyo myemerere ariko bahita bayakira ubwo rero ubwo ni bumwe nta mazina navuga hano yenda nkuvuge ngo kanaka bintu bibi ariko turabizi ko hari urubyiruko rwacu bamwe bagiye bacengerwa n'iyo myumvire ndetse bakanajoyininga bakajyayo bamwe hari n'abagiye bararwana bamwe baragaruka cyane akenshi n'uburyo babakangurira hari igihe harimo bamwe babakangurira babegereka ibyiza biri imbere mbese imbere byabo kugira ngo babeho neza ariko iyo bageze aho siko babibona ni ukuvuga ngo icyo gihe hagize ushobora kubona uburyo yesikepinga cyangwa se uburyo batoroka avayo turabafite rero bagiye batoroka bakaza bakajya bagasubira mu buzima busanzwe nta n'ubwo bigeze bafungwa kuko akenshi uburyo baba baratwawemo ntabwo nawe ntabwo ababizi ndaza no kubereka uburyo wenda cyangwa nahita nanakomereza mbereka uburyo babikora ni ukuvuga ngo iyi mitwe yose two kuvuga gusa ijyanye n'idini tuvuge yose n'iya politiki imitwe itwara gisirikare ni ukuvuga ngo bo iyo bagiye kurikurutinga cyangwa se gushakisha abayoboke ni ukuvuga ngo babereka ko bagiye kubaho neza rimwe na rimwe uzajya usanga hari n'aho batababwiza ukuri batababwira ko bagiye no muri iyo mitwe ahubwo ugasanga abantu babo agensi babo baba bari aha ngaha bakoresha barababwira ko bagiye kubaha akazi tuvuge bakababwira ko bagiye kubaha akazi nko muri Congo gucukura amabuye y'agaciro ndumva ubizi neza cyangwa se babajyanye ahantu yenda mu bihugu by'abarabu kubashyira muri za shopu cyangwa gukora ahandi noneho iyo bagezeyo rero ibyo bikorwa nk'uko banakubikora no kuri bariya ba human trafficking batwara abana bakobwa iyo bageze rero ntabwo ari byo babona mwarimu nk'abagiye bagiye muri ADF Naru tuvuge nk'urugero ni umutwe w'iterabwoba ukorera hariya mu mashyamba ya Congo hari aho bagiye bafata abana b'abanyarwanda bakabatwara ariko ubatwara ntabwo babwira ko agiye muri uwo mutwe ahubwo abatwara agiye kubabereka bizinesi ishobora gutuma abona amafaranga ashobora gutuma abaho neza ibyo rero n'indi mitwe ya gisirikare nayo iyo batwaye ntabwo bagenda bagiye kurwana ahubwo bagenda bagiye gushaka akazi keza kabatuma babaho neza ubu rero yenda nk'urubyiruko ruri kudukurikira bajya bareba n'uwo muntu bajyana se wowe ibyo bintu bamubwira uwo bimubwira we
ameza atabaye wate ku buryo yamukangurira kujya kubaho neza we ntaho nabatariho ibyo ni ibintu bazaje bashishoza bakareba mu bushishozi bwabo kugira ngo bashobore kuba babyirinda. Okay. Kukijyanye rero mwebwe nkaribu. Ibi byaha birahari murabibona birakorwa hari abagenda batabizi, hari abagenda babizi nkuko ramaze kubitubwira. Iyo bagasanga nibyo yaragiyemo ntabwo yarabizi. Ariko noneho iyo bagarutse yego murabaganiza mukanabakurikirana. Ni igihe kibemeza yuko yagarutse wese wese. Hari ibimenyetso byinshi bitwereka ko umuntu yagarutse. Icyo gihe cya mbere yagenda duhere kuba baragiye batwara batabishaka. Ni ukuvuga ngo iyo yagarutse we niwe niwe utanga n'amakuru avuga akubwira yarabonye n'ububi bwabyo kurusha ahubwo ubona wowe. Yego. Ni ukuvuga ngo icyo gihe rero iyo uwo muntu agarutse agaruka wese ku buryo aza akubwira ibintu byose kandi bitanga n'umuti wo kuba twabirinda n'abandi. Naho kuri wa wundi wabigiyemo ariko bikagera wenda akabivamo atari we biturutseho yaramaze kubijyamo cyangwa se hakabamo yenda inzego z'umutekano cyangwa natwe inzego z'ubugenzacyaha zamugaruye agiye kubigwamo icyo gihe wundi ufite ubutagondwa hari imyitwarire agaragaza muri sosiyete. Hari ibintu bimwe abatemera. Hari imyitwarire hari nk'ubu ushobora kuvuga uti yewe sinzi niba mu idini ya Isilamu we utemere gusuhuza yenda nk'umugabo tuvuge nk'urugero kumusuhuza uramusuhuza ariko abandi bo siko babyemera baba barafashwe n'iyo myemerere avuga ko nta mudamu cyangwa mutegarugori cyangwa se igitsina gore gishobora gusuhuza umugabo. N'ubu utangiye kubona ibintu nk'ibyo rero ujya ubona niba ubona yaragiye abikora yanagaruka ukabona ntibiramuvamo icyo gihe ubona ko ntacyo yahindutse ariko yatangiye kubona hari ibintu bimugaragaza noneho hari n'abantu n'uburyo aganira nabo badahuje imyemerere aganira nabo badahuje idini mbega ukamubona mu buryo yitwara muri sosiyete byonyine bikwereka uburyo yagarutse mu murongo. Hari abagaruka noneho ugasanga aracyari wenyine aracyari mu buzima bwa wenyine aracyayifata kwa kundi ese uwo mukomeza kumukurikirana turamukurikirana ariko yenda rimwe na rimwe hari n'igihe iyo wumvise nk'umuntu avuye nk'aho hantu hari n'igihe n'abantu bamuha akato ari byo nabyo atari byiza hari igihe abantu nabo bashobora gutuma umuntu aba wenyine bitewe n'uko bamuhaye akato bavuga ati uyu muntu ntatwegere uyu nguyu ni ntagondwa ibyo bituma nawe agenda yifata ariko uwifata bitewe n'abandi ibyo ntabwo ari ikibazo ikibazo cyaba ari kuwifata kwa kundi kuko yagiye yamaze gucengerwa n'iyo myitwarire. Icyo gihe turamwigisha yagerageza kugaruka duhozaho ntabwo tubifata ngo tuvuge ngo twaramwigishije tumurekeraho turamwigisha kugeza igihe dufite abantu natwe babihuguriwemo ku buryo bagarura umuntu ku murongo akaba umuntu w'umunyarwanda mwiza ufite imyumvire nyine n'indangagaciro zose tugenderaho. Iyo rero umuntu wenda yabonye yagaragaye muri utwo dutsiko cyangwa se hamaze ona nko muri 2016 2017 ubwo hari icyo kibazo cy'utwo dutsiko twa hato na hato ndavugira mu twidindi kuko nyine ndiko nabashije kumenya wenda nagiye numva na bimwe nanjye habuze gato ngo bandi kuri rutinge by the way kubera yuko hari ukuntu bakiriyetingaga amagurupe ya WhatsApp nka gutya urugero wenda naguha ni nka gurupe y'abanyamakuru ndi umunyamakuru ariko hari abanyamakuru b'abasilamu bo bakagenda bafata wo kuri BTN wo kuri televiziyo runaka n'indi bakabashyira muri groupe ukisanga muri groupe utazi amakuru yayo utazi n'ukuntu wagezemo utazi n'uwakwadinzemo noneho nyuma yaho ukazajya ubona ibyo baganiramo hariya si itangazamakuru si imyemerere wenda ya kisilamu kuko wagiyemo nk'umusilamu ni politiki kandi wenda nturi umunyamakuru wa politiki none ukisanga wowe ubwawe ntuzi ahantu uri ntuzi n'ikintu urimo urahakora iyo harimo rero nk'igurupe y'abantu ijana ugasanga wowe nk'aba iyo akoze gurupe y'abantu ijana akavamo umunani bamwumvira abasigaye nta kibazo bituma wenda ngiye nagize amakenga ndavuga nti burya utantumiye nanjye burya simusura nyivamo ariko noneho nkibaza aba nkamwe
ni gute mu monitoringa ibyo bintu byose kuko iyo ibyo bintu birimo biraba uyo group utayirimo ntanakuze ngo nkumenyeshe ntago menye ko ibintu byatangiye ahubwo ubona byatangiye guturika noneho ya bikaba nizo nayezo nyigisho za YouTube n'ama CD niki ariko icyo kintu mujya cyamaze kugera ku rugero rw'ejuru monitoring mukora ni iyi wenda nibanga rya kazi ariko mufitemo abantu bagenda nabanga ndimo rwose ndabikubwira iyo dukora yes bo ni byiza byivuze nawe ari myumvire cyane ko bakugezeho hari no ushobora kuvuga ati reka reka ibyo nta nibyo nzi ariko byivuze wowe navuga ko ari abakugezeho ya you know birahari birakorwa ni ukuvuga ngo babandi yabikora ari n'igihe abikora na ya nimero itanazwi agakoresha nimero itazwi akayishaka akagenda agacreatinga group akajyadinga abantu azi kugira ngo icyo gihe abikora kugira ngo arebe ikivumbuka n'uwemera ubwo kuri we araba success nuta joininga ubwo nturi n'ubumenye ngo ninde wakurikurutinze ubwo uragenda nyine ba liftinga cyangwa se hari abantu benshi ba lifting is a group yego ariko jewe sina liftinga ahubwo jewe nakurikirana nkamenye uwo muntu wari we kagira amatsiko ibyo rero ni ukuvuga ngo twebwe uburyo tubi monitoringa twebwe dukoresha abanyarwanda ukuvuga ngo nkuko bivuga abantu bose ijana bari muri iyo groupe ntabwo ariko bazashyigikira icyo gikorwa harimo bamwe baba bazi ko ibyo bintu atari byo bakaza bakabitubwira noneho twe tukabyinjiramo natwe tukaba twabikurikiranira hafi urebye ntabwo nta wundi buhanga bundi cyangwa se indi tekiniki kugeza ubu ngubu ababijyamo cyangwa bikangurirwa niwe baduha amakuru ku buryo kandi ni ukuvuga ngo iyo winjiye mu bintu bakurutinze uduha amakuru ariyo ntabwo utubeshya kibi nanone byaba ushatse kuza kutubeshya kugira ngo utwereke ko ukora cyangwa uri royo ibyo byaba ari ikibazo ariko niba bakurutinze ko ukaza ukabitubwira natwe turakurikira tugacengera tukamonitoringa ya groupe kugeza igihe tugereye kuri source. Okay. Mm. Yeah, that's nice. Mm. So, hari ubutumwa nigeze kwakira kare tugitangira ikiganiro avuga ati nubwo watubwiye kubijyanye n'intuza n'ubu butagondwa ndetse n'ibi byaha bakora ati hariho n'ikindi cyaha cyangwa se n'ibindi bintu bisa n'ibiteye ubwoba ni muri human trafficking yaganishaga ariko avuga kuri bariya abana b'abanyarwanda kazi bakunze kujyanwa hanze bagarutseho by'akazi avuga ati ugiye gukora muri Romani ugiye gukora muri Saudi Arabia ariko bakabaho nabi to the extent bagaruka ubuzima bwabo buri mu kaga hakaba n'abagaruka wenda bakanapfa so biriya wenda mu mikoranire ya RIB cyangwa se n'igihugu cy'u Rwanda muri rusange n'ibyo bihugu bindi kuko bimaze kuba ntabwo ari mu Rwanda gusa batwara abanyakenya batwara abarundi kazi batwara abantu benshi muri East Africa bakabajyana babizeje akazi gutangirira akazi ku madorari 500 cyangwa se igihumbi ariko kumvana amafaranga menshi ariko abagaruka cyangwa baratubwira yuko ubuzima ni hafi ya ntabwo mwebwe umukora iki kugira ngo wenda kiriya kintu twebwe dufite inyota yo kujya hanze ariko mu buzima bubi tube twagicikaho wenda biri orosije yitwaga nindaga ariko nanone biri mu bintu nanone bisa n'ibibangamiye abanyarwanda nibyo yenda ntago ntaho bihuriye n'ikiganiro twarimo ariko yenda bitewe n'uburyo batwara babantu batwarwa ni bumwe ni ukuvuga ngo human trafficking baraza hakaza abantu kenshi usanga arimo nk'abanyamahanga baba bafite connection n'abanyarwanda hano umuntu umwe cyangwa babiri ahubwo ati dushakira abana b'abakobwa bari mu myaka iyi n'iyi dushobora kujyana mugende mubashakire pasiporo mubashakire bakabategeka no gushaka medical certificate kugira ngo babereke ko kuko ibyo barimo bagiye gukora ari ibintu bizima barangiza bakabereka n'amafaranga bazajya gukorera uko azaba angana nibyo n'uwenda atari muri iki kiganiro ariko bitewe n'uburyo nyine nta cyiza kirimo hari imibare yenda sinayivuga kuko sinayiteguye ariko barahari benshi bari mu bihugu bimwe na bimwe nka za Omani ibihugu byo muri Aziya akenshi niho babo bantu babatwara bakagenda bagiye gukora yagerayo
bakaba mukoresha imirimo y'ubusambanyi cyangwa se imirimo y'agahato ivunanye imirimo y'ingufu ntibanamuhembe bakamwexploita kugeza igihe noneho we ashatse no gutaha iyo bakigerayo bahita babaka n'ibyangombwa nta nubwo ashobora kubona umuntu byibuze ushobora kumufasha muri icyo gihe bari mahantu badashobora bari monitored nabo kubyo adashobora kuba yanatoroka ni ukuvuga ngo rero barexploita bamwe baranapfa ariko n'abadapfuye baza nta kindi bazimarira ibyo rero iyo twa n'ibyo nkuko tubwira urubyiruko kwirinda kwikangurirwa ubutagondwa n'abandi bose n'abana b'abakobwa cyangwa se n'abasore bakiri batoya batwarwa mu bintu bya human trafficking babyirinda kuko ibintu babakangurira cyangwa se better life niko ntenda mwabyita ntabyo babona iyo bagezeho niba utwawe n'umuntu utazi akaza kugushaka akakubwira ati yewe ngiye kuguha akazi kuki udatekereza izo muwa kugiriye yego kuki ako kazi izo benefit cyangwa se izo chance ashaka kuguha atazi hano umuntu wo mu muryango we kuko nabo baba bahari nta muntu utagira umuryango yenda cyangwa se abantu umuryango wese sikubayeho neza kuki adatagetinga abantu uwo umuntu araje ntakuzi akakubwiye ngo ndagutwaye gusa nawe ukumva koko nibyo ugahita ugenda urubyiruko rwacu akenshi rufite imyumvire mibi kumva ko amahahira ari hanze ubuzima bwiza buri hanze kumva ngo nagiye ngo nagiye sinzi yari n'amaterimi bajya bakoresha ngo urubyiruko ngo out cyangwa se ibyo ni ibintu bumva ko kuko ari n'ubayeho neza aba yumva ko azabaho neza kurushaho uko agiye hanze ariko rero ibyo baribeshya bagombye gutekereza ko niba utwawe n'umuntu utakuzi uzagukurikirana nugera n'ahariya rero kugaruka bizakugora tugarutse rero ku nsanganyamatsiko yacu noneho ni gute mu buryo noneho bwimbitse neza gute twakwirinda ibi bintu ibi bikorwa by'ubutagondwa yewe binaganisha ku bijyanye n'iterabwoba kugira ngo wenda n'umuntu udukurikiye ushobora kuba uri ahantu muri gurupe runaka utazi ikihakorerwa ariko amakenga nayagira gute ese namenya ko bino bintu bizanganisha hahabi gute noneho nkanabyirinda icya mbere nyine ni ukugira amakenga icya kabiri ni ukuvuga ngo ni ukwirinda umuntu uwo ari wese ugushuka ukangurira kujya mu bintu utavutse uzi ibyo ari byose nkawe Latifa uburyo uri umuyisilamu yenda umukristu ariko uburyo wavutse imyemerere y'idini umuntu uzaza kuyikwigisha azaba akubeshye hari ababa bakwigisha yenda ubumenyi yenda buruseho ubwo ufite ariko iyo bigiye muri positive we urabibona ntabwo urabimenya iyo hari umuntu ushaka kukuganisha ku ruhande nawe urabibona ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere rero ni ukuvuga ngo ni ukwirinda abantu badushuka ukirinda noneho ukareba na ba bantu bagukangurira gukora ibyo bintu bakwizeza ibintu byiza biri imbere kandi nabo ubwabo ubona ko ntacyo bari cyo noneho hari ikindi rero hari no gufasha iyo umaze kubitahura ubibona ko ibyo bintu atari byiza wowe ubwawe ntiwanabyishoboza wowe ushobora kubyanga ariko buriya ntabwo uba ari umuti ijana ku ijana ku giti cyawe ni ukuvuga ngo kugira ngo rero n'ibyo bintu bicike wowe ufata ubigeza ku nzego nkatwe niyo mpamvu tuba tuza hano gutanga ibiganiro kutumenyesha kugira inzego z'umutekano zibishinzwe cyangwa se urwego rw'ubugenzacyaha ukabiripotingira ku gihe hari ikindi hari ni ugutangira amakuru ku gihe ikindi buriya abanyarwanda bose ntabwo twatangiye tubivuga ntabwo bavutse bari muri ibyo ni ibintu bagenda biga bigishwa n'abantu niba ubonye umuntu umwe muri abo ngabo kabona niyo yaba ari umuvandimwe wawe cyangwa se umwana wawe utangiye gucengerwa n'ibyo bintu wowe waramugira inama udashobora kuba wamugarura mubwire tumenyeshe twebwe tuzakora ntabwo ari ngombwa ko dufunga ubundi gufunga ni etape ya nyuma irangiza mumenyeshe nurangiza tumenyeshe nturangiza tugufashe kumugarura ku murongo yego wenda rero ubwo umuntu nyine yirinze ariko hari ikindi kintu nanone ngira ngo twakongera kuri ibyo ngibyo ababyeyi bareka abana bakagenda ni byiza ko turi muri igihe cya covid 19 ariko buriya
ahantu henshi bagiye bafatira abana ni muri izo nyigisho zwa ngo umwana agiye kwiga idini ku musigiti cyangwa se wenda mu bakristo ntago nabyemeza kuko wenda ntago ariho wenda naba nsengera ngo uvuge ngo ndabizi ariko aho ibyonzi aho nzi bagiye bafatira abana ni gutyo umwana uvuga ati ni muri weekend agiye gufata ubumenyi bw'idini ni umwana muto nigeze mbona umwana w'imyaka hagati y'ine n'itanu bamubwira yuko atemerewe gusuhuza igitsina gore cyacyo cyose abe nyina nyina wabo abe nyirasenge kwa ngo female kuri we ni prohibited namushikiwe nande urumva rero ko umwana w'imyaka ine imyaka itanu iyo ubonye atangiye kwitwara gutyo we nk'umubyeyi nibaza ko akwiye kugira amakenga cyane ubundi hari imyitwarire twabivuze wenda ngo ku babyeyi cyangwa se community ntabwo ari n'ababyeyi gusa b'umwana n'abaturanyi ngira ngo umuco wacu w'u Rwanda n'ukubana n'umwana w'umuturanyi agiye kubonananiranye nta nyungu bigiramo uramugarura cyangwa se kumukebura niko babyita ni ukuvuga ngo ubundi akenshi usanga koko iyo myitwarire y'umwana niko itangira uretse noneho no kuba yavuga ngo sinsuze umuntu n'imyambarire irahinduka igahinduka ukabona umuntu bitewe na wa muntu yabonye cyangwa se bya bintu agenda abona kuri social media bivuga ngo umuntu kuko niyo babibakangurira babwira ko uko umuntu agomba kwitwa kuba yambaye uko yitwara ari nabo baziramo ibyo ngibyo byo kudasuhuzanya kuba wambaye ibi n'ibi ibyo ni ibintu bigenda nyine bimujyamo bigatuma agira imyitwarire ituma noneho n'umubyeyi wawe ushobora kubona inzira arimo icyo gihe rero ababyeyi nibyo ni byiza harimo bamwe bagiye baza bakatubwira abana babo babananiye bakaza kagotuye umuntu kuko yarananiye mudufashe yego ntabwo ari ukuvuga ngo umwana wanjye ndamutanze pe kandi hari aho byagiye bitanga n'umusaruro umwana akaza tukamubwira inama tukamubwira rero hitamo niba ugiye ugannye ibi biganemo dore inzira yawe aho bikujyana ni ahangaha niba ushobora kugaruka ukumvira ababyeyi ibyo bakubwira ni byiza garuka ku murongo bamwe bagiye bagaruka cyane ko babona ati iyo babona ko banamenyekanye rimwe na rimwe babona ko ari denja imbere yabo yego bakagaruka ababyeyi rero ni byiza kubakangurira abana buri munsi uko bakurikirana abana ni cyane yuko rero ababyeyi basa n'abatera agati mu ryinyo muri ibi bihe nyine ku bijyanye n'ireme ry'uburezi ry'ibanze ryo mu rugo tugana rero ku musozo karibu ni ubuhe butumwa mwageneye cyane cyane urubyiruko kubera ko buryo iyo bagiye gufata nibo rwanda rw'ejo ni nayo maraso y'igihugu usanga rero iyo ugiye ufasha urubyiruko uba ugize gute buciye nk'igihugu umugongo mwe rero ni ubuhe butumwa mwabageneye kugira ngo twirinde ibi bikorwa by'ubutagondwa nayo nabivuzeho ku rubyiruko cyane cyane ni ukwirinda kubashukisha indonke cyangwa se kubashukisha ibintu byiza biri imbere bishobora kubagirira akamaro kandi ntabihari icyo kintu rero urubyiruko ntibarebe kure barebe kure barebe n'umuntu ubakangurira uwo ari we n'impamvu iyo ari yo nibamara kubona impamvu umuntu uwo ari we kwanza yenda niba ari umuntu batari basanzwe bamenyeranye barareba se ni ikihe kimumotivatinga kugira ngo abe ari we watagetinga atarebe buriya wundi baziranye icyo gihe ni ukwidentifiya n'umuntu uje kumureba akamenya n'umuntu uwo ari we niba mumara kumenya abo bantu noneho babibakangurira barebe noneho n'ibyo bababwira si ngombwa hari abantu babakangurira ibintu byiza u Rwanda ruragenda rutera imbere ni ukuvuga ngo muri sekita zose z'igihugu harimo za innovation ni ukuvuga ngo no mu madini yose hajyamo ibintu bakora si ngombwa ngo ibintu byose bije ari bishya byose ni bibi nibanze barebe n'umuntu ubizanye niba ni na se tuvuge no mu isilamu RMC irabizi aza kubaza ati RMC irabizi cyangwa se iyindi ngira ngo wenda niyo navuga niyo nzu ari kwenda niba hari n'indi ihari izwi iri nayo umuntu akaba yayimenya yego nayo hari uburyo bigisha sinzi niba RMC ihari gusa hari RMC ariko ngira ngo nihagararire ko nk'aya marejiyo yandi aba agiye atandukanye nko ku musigiti cyangwa se naho muri karitsiye utuye bagomba kuba bakoze bakamenya uri muntu ki ukora iki ibyo rero ni ibintu biragira ikindi cya kabiri n'ibirinda gushukwa no kubona ibyiza ko biba hanze gusa bazamenya ukuri
ikindi cya kabiri ni ukuvuga ngo harimo noneho n'abandi badashutswe no kujyanwa kubaha akazi babandi bakanguriwe noneho ubwa utagondwa nibarebe ubuzima buriya iterabwoba yenda nabyo nabivugaho nta cyiza kibamo ni ukuvuga ngo ingaruka zabyo ni nyinshi hari kubura ubuzima yaba ubikoze no kubo ahitanye yego hakaba no kuba n'igihugu iterambere ridindira iterambere ry'igihugu ridindiye rigera no ku baturage yego hari kutagira ibikorwa remezo bimwe birasenywa hakaba noneho n'ubwoba buba buri mu baturage bushobora gutuma nta mirimo igira icyo yikorera ibyo rero ni ibintu bibi urubyiruko rwakagombye kubitekereza ubundi rukagira indangagaciro ziranga umunyarwanda bakumva ko bagomba gukora bagatera imbere bagateza imbere igihugu cyabo bagateza imbere n'umuryango bavukamo bakomokamo bagateza n'umuryango bafite imyumvire imwe yaba isilamu cyangwa se ikindi cyangwa se n'iyo mitwe niba ari ibitekerezo bizima bikabizana ikabishyira ku meza bikaba debate ariko ibintu byo gukora ibyo bikorwa bibaganisha ku iterabwoba bakabyirinda harakandi kandi nibutse ni nako tugiye gusohorezaho ese haba hari ibihano bihabwa uyu muntu wasanzwe muri ibi bikorwa by'ubutagondwa cyangwa se cyangwa ibikorwa by'iterabwoba ya ni byiza ntabwo twanigeze nsobanuye itegeko ryose muri rusange ariko ni ukuvuga ngo hari ibihano hari ibihano bihari biteganywa igihano gitoya kirimo cy'uwakoze igikorwa kimwe mu bigize iterabwoba n'imyaka irindwi icyo ni cyo gitoya kirimo ikinini ntikirenze ni ku myaka 25 ni ukuvuga ngo niba ufunzwe rero imyaka 25 uzagaruka muri sosiyete ntacyo uzimara icyo gihe ngo niba mumfashe mfite imyaka 25 cyangwa mumfate mfite 30 ubwo nongeraho 25 ndaza ndi muri 55 uzaza nzaza ndi muzabukuru uri muzabukuru ntacyo kiko nkeneye kwitabwaho yaragusize ukeneye kwitabwaho kurusha uko wowe wakora ibikorwa ahubwo icyo gihe muri iyo myaka ukaba warigejeje ku bintu byiza ibyo ni ibyihano yenda hari nababwira yenda nk'itegeko itegeko kugira ngo yenda tutashoboye kubona umwanya wo kurisobanura nta kibazo tukagira nkaba nka referensi noneho abantu bakazagenda barisoma ubundi ni itegeko 46 yego ryo kuwa akarongo 2018 ryo kuwa 13 z'ukwa 8 2018 barebe ku ngingo ibikorwa ibikorwa by'iterabwoba n'ibihano icyo umuntu yakora kugira ngo cyitwe iterabwoba n'igihano cyacyo ni ukuva ku ngingo ya 18 kugira ngo ku ngingo ya 37 yego aho ngaho bazajya bavuga babonamo ukoze igikorwa iki n'iki ahantu ishuri iki n'iki ukoze iki ahantu gutya ibyo nibabisoma kugira ngo birabarushaho kumenya noneho batandukanye iterabwoba icyo ari cyo na menace cyangwa se na bya kwa kundi umuntu yantutse hari umuntu ngo umuntu yantutse yamuhohoteye bitandukanye n'iterabwoba tuvuga ahangaha hari igihe n'umuntu muganira akubwira ati iryo ni iterabwoba urimo kumushyira ariko mu by'ukuri itegeko ribisobanura neza cyane bigiye bitandukanye ndetse bigiye bifite n'ibihano ngira ngo rero tugana ku musozo bumvishe neza ibikorwa by'ubutagondwa ibyo ari byo ndetse n'iterabwoba iryo ari ryo uburyo bikorwamo ndetse n'ababikora bashobora kubikora ari ibya politiki cyangwa bikora ari iby'imyemerere runaka byanze bikunze ibi byose iyo ubikoze hari ingaruka bikugiraho mu buzima bwawe sosiyete n'igihugu muri rusange imyaka mikeya ni imyaka 7 imyaka batagomba kurenza kuri icyo gihano ni imyaka 25 si impamya rero yuko wakurikira amafaranga makeya cyangwa ubuzima bworoshye bwo hanze kugira ngo uzafungwe imyaka 25 yongera kuyufite ugasanga n'ubundi usohotse muri prison cyangwa se muri gereza nta kintu uzimarira icyiza rero ni kimwe ni ukwirinda ibi bikorwa
no kwirinda ibikorwa isi tugezemo ibibazo dufite birahagije bya COVID-19 kongeraho n'iterabwoba ndetse n'ibibindi byaha mpamya ko atari ikintu cyiza cyane turafatanyiriza hamwe twirinde COVID nishira twisubire mu buzima bwacu busanzwe kuko ibingibi abo nabonye babigiyemo mfite abantu nanjye nagiye mbona bagiye bafatwa bagafungwa ariko iyo agarutse muri sosiyete uburyo bamugane bamufata ese ni Latifa wundi wafunzwe kubera iby'iterabwoba ntibazi ngo nagiyemo gute ntibazi ngo nagarukiye hehe ntibazi ngo natumwe nande ariko ako kantu konyine bongeraho ngo ni wa wundi w'iterabwoba deja njye namaze kuri presenting iterabwoba deja cyane kuvuga ngo rero ibirabyirinda kubera yuko n'ubundi reputation yayo cyangwa se uko abantu bakuvuga hanze nicyo cyubahiro cyawe ibi tukabyirinda nyiranga budukurikiye murabizi ideni n'ahantu bari hure n'ibi ngibi politike n'ahantu bihure n'ibi ngibi ni imyemerere abantu batuzanira bakadushyiramo kugira ngo badukoreshe twebwe mu nyungu zabo tubyirinze rero twagira urwanda rwiza kandi rutekanye nyemerera ngushimire murakoze cyane kubaje muri BTN kandi n'ubundi ndakeka uzagaruka dufatanyirije hamwe ibingibi byose tuzabasha kubitsinda reka rero namwe mbashimiye mwamukurikiye BTN TV gahunda ya BTN Morning Live tumaze kuganira ku bijyanye n'ibikorwa by'ubutagongwa cyangwa se ibikorwa by'iterabwoba ahantu bihurira ndetse n'ibyo twabyirindamo kugira ngo twese tubashe kuba twagira ubuzima bwiza mukomeze rero kukuvuga neza umerereye hose mu cyo bigiye bitandukanye ariko mwiga kwirinda COVID-19 mukora ibijyanye n'amategeko n'amabwiriza byose uko bikurikirana mukomeze kugira ibihe byiza ciao.